Muraho murakoma, ikaze na karibu muri Gakondo Vault. Murisanga, mupfa kudasanze ibyo musanze, naho ubundi rwose mwumve ko mwageze mu rugo. Mikasa esitukasa. Umugani wa Cacana. Cacana yari mu kuza, yari mu koza. Yaje ntinyishi kwa Bacondo, arabahamagara arababwira ati: "Emwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Baramukubita aragenda n'i Gatovu kwa Rukangamiheto rwa Rwogera, ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Baramukubita aragenda. Yambuka Akanyaru ajya kwa Cakara, ati: "Yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro?" Bati: "Inkoni ntuyizira." Arashogoshera n'i Bugesera ku rwobo rwa Bayanga, ahasanga urupfu ruragiye inka zarwo. Ati: "Yewe nyirinka, ntushaka kubaga nkagutiza intorezo n'umuhoro ukampa ikibaro?" Urupfu ruti: "Ndabishaka." Cacana ararubwira ati: "Nguriza inka yo kubaga." Urupfu ruti: "Ngiyo ndayikugurije." Cacana atwara inka y'urupfu Igitisi na Nyamagana. Igihe agiye kuyikubita intorezo, ahusha mu cyico, aboneza mu kuguru. Ahamagara umwana we ati: "Ngwino hano umfashe." Umwana araza. Cacana agiye gukubita intorezo, ayirimiza umwana mu ijosi, aramuhirika, inka nayo irapfa. Inyama Cacana n'umugore we baziryaho. Urupfu rubwira Cacana ruti: "Nyishyura inka yanjye wa kagabo we." Icyo gihe inkono ikaba irahiye, Cacana ayikubita ku mutwe ati: "Henga nzagusigire urupfu." Aramanuka no mu misizi ya Musumba, aratura arakaraba ngo arye. Urupfu ruramubwira ruti: "Ujya kurya akanjye arabanza akanyishyura." Umuhungu muzima arahaguruka arikorera afumyamo. Ageze igitwiko na Rukambura, arakaraba ngo arye, urupfu ruti: "Bu!" Cacana ati: "Pyo!" Agutahira irunda na Gihara aracumbika. Ibyo kurya arabishyushya, arangije arakaraba ngo arye. Urupfu ruba rurahashinze ruti: "Nyishyura." Cacana arataraguriza, amanuka Gihara, yambuka uruzi. Aterera Bugaragara, ageze mu mpinga aratura arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Naharaye banza unyishyure." Cacana amanuka Bugaragara, aterera Shyorongi, yikubita mu iteme mu Gitabage cya Mbogo na Nyabuko, aterera Kirungu, ageze mu mpinga ya Remera aratura arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Ujya kurya akanjye arabanza akishyura." Cacana abwira urupfu ati: "Reka ngusige ikirari cyumye." Amanuka Nyundo, yikubita mu Muyanza, azamuka Zoko, ageze mu mpinga ya Zoko aratura arakaraba ngo arye. Urupfu ruti: "Ujya kurya akanjye arabanza akanyishyura." Komeza turuhanye. Cacana ati: "Ndacogoye." Aterurana n'urupfu akirana narwo. Urupfu ruramuterura rumucinya hasi, Cacana nawe araterura no hasi ngo pi! Maze rurakotana rubura gica. Imana irahagoboka izana inka ebyiri iziha Cacana. Cacana azishyura urupfu barakiranuka. Urupfu rubwira Cacana ruti: "Enda noneho nkugabirize inka." Cacana arazakira. Urupfu ruti: "Ni inka zanjye." Cacana ahunga na za nka, ariko yiruka y'ubusa, urupfu rumufata mpiri rumugwa gitumo ruramwica. Si jye wahera, hahera Cacana no gukunda ibintu kwe. Niba hari isomo wakuye muri uyu mugani cyangwa hakaba hari imigani mwifuza ko twazabagezaho, mwaduha ibitekerezo muri comment. Hanyuma muyisangize n'abandi, niba utarakoze subscribe uyikore kugira ngo dukomeze kubana tunubaka umuryango nyarwanda. Murakoze, turabakunda.